Ndashishikariza abanyumva bose, abatuye isi, nta muntu ukwiriye gusabiriza amasengesho. Iga kwigerera imbere y'Imana. Muduhe ku mavuta yanyu. Bayabonye uri hehe? Kandi nawe uba mu nzu y'Imana, ko utari umupagani, ntabwo ibintu byose bisabwa. Ndagira ngo mbwire abanteze amatwi, ntunyumve nabi. Yareba ko unasenga, ikavuga ati: "Nimushyira no mu bucamanza, azakiranura abanyantege nke, azita ku mfubyi, ntabwo azazirenganya, azamenya abapfakazi, azamenya indushyi." Ugatangira ukakira ruswa. Ni gute isi itaracika intege? Byibuze urakabikora uri umupagani n'umuntu wamenye Imana. Aho usengera hose ntibindeba, kuko ku munsi w'urubanza ntabwo Imana izakubaza idini wasengeragamo. Kabaho bigashyigikirwa, ndetse ababikora bagaterwa inkunga. Ni gute isi itaracika intege, akaga kakabamanukira? Ni ijambo Imana yampaye kubwira abatuye isi. Ni gute isi itaracika intege, dutunze amabandi y'abahanuzi? Turutse ko Imana iri ku ntebe y'imbabazi, yayicayeho uri kureba. Ibyo bituma ugotomera ibyaha nk'unywa amazi. Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi koko. Bene Data, amahirwe aza rimwe. Agakiza aka abantu bavuga, jya uzirikana ko kameze nk'iki. Sindabona abahanga basudira amagi. Tumye umuvumo utsembye isi. Marayika w'Imana aratambutse, arazengurutse. Bene Data, umuvumyi utsemba isi. Ndi kuri aka kantu k'umuvumo utsemba isi. Imana imaze iminsi imganirije, yiyeretse, nkababwira ngo Imana murayibonye ije ikenyeye umuriro, yiteye umuyaga, mwitegure kwakira umushyitsi muhire. Ndetse ikambwira ngo isi akaga karaje, isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Bene Data, iyambwira ngo hagiye gutera inzara, inzara ikomeye itarigeze iboneka mu Rwanda. Irambwira ngo iyi nzara, ngo umuntu azajya yayura, kongera guhuza inzasaya ntibikunde, arinde apfa ashize mu mwuka. Ndashishikariza abanyumva bose, abatuye isi, nta muntu ukwiriye gusabiriza amasengesho. Iga kwigerera imbere y'Imana. Muduhe ku mavuta yanyu. Bayabonye uri hehe? Kandi nawe uba mu nzu y'Imana, ko utari umupagani, ntabwo ibintu byose bisabwa. Ndagira ngo mbwire abanteze amatwi, ntunyumve nabi. Buriya hari umuntu wagasengerwa, umurwayi, umuntu ugeze kure, uri muri koma, uwakwiriye gusengerwa. Hari abantu bari mu kaga gakomeye aho batagisho, ariko wowe uri muzima, nta kindi kibazo. Ukwiriye kwiga kwigerera imbere y'Imana, kuko Imana, navuga ngo niba ari ukwicisha bugufi, ntabwo ari bya bindi ngo hari umuntu ukwiriye kukugererayo. Tujya tuvuga ko umwenda warahera watabutsemo kabiri, ngo buri wese agereyo. Iga gushaka amavuta yawe, ubyuke saa 9 usenge. Iga gushaka yawe, ufata kusi wiyirize, uhamagare Yera. Iga gushaka amavuta yawe, ushaka imirimo izaguherekeza. Ni ukuri umuntu yagusengera. None se niba afasha abakene, nabyo azabigutwerera? Iga gushaka imirimo. Niba asura abarwayi, iyo mirimo niba nasuye abarwayi bizamvaho bikujyeho. Iga gushaka ibyawe, shaka amavuta, kugira ngo umukwe atazaza ugasanga uri mu kizima, kandi ugomba kumusanganiza itara ryaka. Aka kantu ko kuba maso, ndibuka Yesu ari kumwe n'abigishwa be mu gashyamba. Ntabwo iyo Yesu yajyanaga n'abigishwa be, ntabwo yababwiraga ngo: "Ndabizi ko twirirwanye, mwananiwe, muryame." Yarababwiraga ngo ababwira ngo: "Mwananiwe, ngo ndabasengera." Yarababwiraga ngo: "Mube maso, musenge mutagwa mu moshya." Bakristo bene Data, nshuti z'umusaraba, ndakubwira ngo iga kuba maso, usenge. Ntawo kugusengera wundi, ni wowe ugomba kwigerera imbere y'Imana, kuko buri muntu wese hari igihe imanza zizaza, yigerera imbere y'intebe y'imanza, buri wese yivugira ibye. Ntawe uzakuvugira. Habe n'umurwayi azaba yabaye muzima, n'abapfuye bazaba bazutse, habe n'abami n'abaperezida ku isi, buri wese azigerera imbere y'Isumba byose. Iga kwibera Mana yaremye ijuru n'isi, Umwami w'abami. We wicaye ahirengeye aheraho mu ijuru, imbere ya byose ndagushimiye ko ari wowe Mana yera, Imana y'urukundo n'imbabazi, Imana tutabona uko tuvuga ubugwaneza bwawe. Ni wowe wicaye hejuru y'abakerubi n'abaserafi, ni wowe ufashe inyenyeri ndwi mu kiganza cyawe, ni wowe uzacira imanza abazima n'abapfuye. Ndagushimye Uwera ko ari we wampamagaye ugendereye kugira ngo, Mwami, ukize imitima ya benshi, abantu be kuzarimbuka. Washimye ko mba agasambi ngo wikandagirireho, niriziki ugaragara nk'ugayitse mu maso yawe, wa munyorogoto ugaragara nk'urunyo mu maso yawe. Uwera, nkugirireho umugisha, Mwami w'abami. Undinde kuvuga ijambo ryazanjyana mu muriro mu rubanza, umpe kuvuga amagambo aguturutseho gusa, mpimpanda wivugire, kuko ariwe washimye ko nza kuvuga, mvuga ibyo washimye gusa. Nicyo meje ni Satani n'abadayimoni, cyashya imyuka mibi. Ndasenze ngo, Mwami, imbaraga zose n'imigambi ya Satani bikurweho, abazumva ubu butumwa buzagira icyo buhindura mu mitima yabo, bose bazakumenye. Kandi ni ukuri, kuko turi mu bihe bya nyuma, ubashe kurokora ubugingo bwa benshi bwe kuzarimbuka. Urakoze Kirisito kuri kumwe natwe. Ndagushimiye aho wicaye mu ijuru ko, Mwami Imana, hari icyo ukoze kuri ubu butumwa, ko ariwe ugiye kubuherekeza. Mbisabye Data wari mu ijuru, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen. Muraho, muraho yemwe. Ngiye kubaganiriza ijambo ry'Imana Umwuka w'Imana yampaye kubagezaho abatuye isi, ariko ndabanza mbere kwa ahangaha muri Yesaya igice cya 24, umurongo wa 4 kugeza ku wa 6. Hari ijambo rivuga ngo: "Igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege, ibaye umuhonge, abanyakiro b'isi bacitse intege, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe, bakica isezerano ridakuka. Nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayibamo bagatsindwa n'urubanza. Nicyo gitumye abaturage b'isi batwikwa, hagasigara bake." Amen. Ijambo riravuze ngo igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge. Iri ni ijambo Imana yampaye ngo ndiganirize abantu, kandi koko igihugu kiri kurira, ntawe utari kurira. Niba abantu bari kwiga bakabona licence nta kazi, umuntu wicaye w'umushomeri udafite ubuzima ntakunda atararira. Abahinzi bari kurira, barahinga. Kera abantu barahingaga imyaka ikera itagombereye imiti, none tugeze mu rwego ari ibirayi ni imiti, y'imyanya byose n'ibigori n'insina ziri kurwara. Iyi si, igihugu kirarira, ibintu byose biri kurira. Imana yansuye imbwira yuko n'inka mu biraro ziri kurira, kuko zitakirisha ubwatsi zabonaga nk'uko zarishaga kera. Ubu nta kitarira. Njya numva abakobwa bari kurira ngo babuze abagabo, abasore bari kwiyahura bashaka abakecuru, wenda avuga ati musange mu kazi afite, kubera ko nta bushobozi bwo kubaka. Ubu ntawe utababaye, buri wese ari kurira mu rwe ruhande. Mbona n'abacuruzi b'abakiriya bahangayitse, abakomeye, amadeni, amakredi ya banki, buri wese ari kurira mu rwe ruhande. Ngo igihugu kirarira, kibaye umuhonge, kirahonze. Isi icitse intege, ibaye umuhonge. Ese ni iki gitumye isi icika intege? Nibyo tugiye kurebera hamwe, ikaba ihonze, ngo abanyaturo b'isi barashobewe, birabacanze. Icya mbere, Imana irabisobanuye muri iri jambo, iravuze ngo isi yahumanijwe, isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Igitumye igihugu kirira, isi igacika intege, isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Bene Data, nitwe twizaniye akaga mu isi, nta n'undi. Nitwe tuzanye ibyago n'amakuba. Ibi birwara muri kureba, hazaza izindi, agiye kuza ibyorezo inyuma, ku buryo muzabura amazina, umuntu akajya avuga ngo hadutse icyorezo kiri kwica gutya na gutya, ariko nta zina gifite. Kubera iki? Niba twari tugeze ku rwego rwo kubona ku ma YouTube, aya ma social media natwe turi gukoreraho, ukareba ukajya kubona ukabona umugabo bamusezeranije n'imbwa. Isi yahumanijwe n'abaturage bayo. Ukumva abagabo basezeranye ubutinganyi. Icyaha cyarimbuje Sodomu na Gomora kera mu itangiro, kikamanura ibishyimbo by'umuriro. Bene Data, bikaba biri ahantu hose babishyigikiye, ndetse babyemera ko ubutinganyi bubaho. Ni gute isi itaracika intege? Mwigeze mubona ihene zitingana? Murabona intama iri kwegera y'isekurume, yegera iyindi ntama y'isekurume? Niba inyamaswa zikicyubahiriza iby'Imana yaremye, zikagendera muri condition y'Imana, abantu tukaba turushwa gukiranuka n'inyamaswa, ni gute isi itaracika intege, akaga kakaza mu isi? Umukobwa agasama inda, akayikuramo, umwana akazijugunya muri WC. Umugore n'umugabo basama bakayikuramo, bagatsindagira muri toilette ngo basamye batabishaka. Dogiteri akabashyigikira, akabahereza imiti ngo ni amafaranga uduhumbi tungahe, tugatuma ajya kwishyiraho amaraso y'abazirane. Isi icitse intege. Harya ubwo butaka buri kumenwaho ayo maraso, ayo mapuridanse ari kujanyagizwa ku butaka, harya ubwo butaka burongera kwera gute? Buragaragaza umwero wabwo gute? Isi icitse intege, ibaye umuhonge. Niba tugeze ku rwego ababishopu, abashumba bari guta abagore bashatse, bagasambanira mu mabiro ku baje babasanga, ni gute isi itaracika intege? Uretse ko abo si abashumba, ni amabandi. Wenda ni ukuri muzanyange, n'ubundi ntimwankundaga, ariko ndababwiza uko ayo ni amabandi, ni amasarigoma. Nta mushumba muzima, umuntu uyoboye itorero uhangara agasambanya umugore w'undi mugabo. Ni gute isi itaracika intege, ahubwo bakirukanga ku mafaranga? Ibaye umuhonge, irahonze. Ukiga bikugoye, amanota uri kuyasengera, ejo Imana ikaguha akazi keza. Byaba na ngombwa yareba ko unasenga, ikavuga ati: "Nimushyira no mu bucamanza azakiranura abanyantege nke, azita ku mfubyi, ntabwo azazirenganya, azamenya abapfakazi, azamenya indushyi." Ugatangira ukakira ruswa. Ni gute isi itaracika intege? Byibuze urakabikora uri umupagani n'umuntu wamenye Imana. Aho usengera hose ntibindeba, kuko ku munsi w'urubanza ntabwo Imana izakubaza idini wasengeragamo. Isi icitse intege, ibaye umuhonge. Abanyaturo b'isi barashobewe, birabacanze. Barakora iki ku byaha biri gutumuka, ubusambanyi? Jya kumva nkumva ngo iyo za Amerika n'ahandi, hano iwacu i Rwanda iterambere ryaraje, abagore uko n'abagenda bambaye ubusa, banitse amatako, ku buryo umuntu ajya kwicara kuri moto na sous-vêtement yambaye bakayibona, ari umubyeyi. Hahandi ubona umukecuru hano muri uyu mujyi, njya mbona byinshi, yambaye urukweto, akajipo ka mini hejuru y'amavi, imitsi iribohaboshye mu ntege, wagira ngo ni insinga z'amashanyarazi. Ari umukecuru ushaje, adashobora kwiyubaha ngo amenye ko afite abuzukuru. Ni gute ayo mahano abantu bari gukora isi itaracika intege? Ibaye umuhonge, igihugu kirarira koko. Usanga umugore n'umugabo baradevoroshije, ari umugabo akaba aragiye, abana bakajya gutabwa kwa nyirakuru, cyangwa se abana bakomongana bafite se na nyina, byitwa ngo barasezeranye mu nsengero za gikirisito. Isi icitse intege, ibaye umuhonge. Abanyakiro b'isi barashobewe, birabacanze. None ni gute bitarabashobera mu gihe bashyigikira ibyaha nk'ibyo by'ubutinganyi, bikabaho, bigashyigikirwa, ndetse ababikora bagaterwa inkunga? Ni gute isi itaracika intege, akaga kakabamanukira? Ni ijambo Imana yampaye kubwira abatuye isi. Ni gute isi itaracika intege dutunze amabandi y'abahanuzi, agahamagara umuntu, umuntu akamuhamagara yamubonye kuri aya ma social media, akamuhamagara akamubwira ati: "Sengera," akamubwira ngo: "Urabanza utange igitambo ngo cy'igihumbi cy'amadolari." Namwe bene Data, ndabwira abantu batuye isi, umuhanuzi ntaguca amafaranga ngo agusengere. Wajya kumwaturira ngo: "Banza umuhe amafaranga," uzamenye ko wari umujura. Uwo si umukozi w'Imana. Impano y'Imana ntabwo igurishwa, ntabwo igurishwa. Yesu yaravuze ngo: "Mwahawe ku buntu, mutange ku bundi." Cyakoze nshobora kwanga kugusengera kuko umwuka w'Imana utari kubinyemerera ko ngusengera, kuko hari n'abantu babaye akahebwe, babaye nk'amabuye y'intaza, amabuye aba mu mazi, ahora atembaho amazi, adashobora guhinduka. Afatwa n'urubobi nubwo aba mu mazi, ntashobora gusanga ayo mabuye akeye, ahubwo afatwa n'urubobi, ugasanga yuzuye umwanda kandi ahora mu mazi. Hari imitima ya benshi yabaye nk'intaza, abantu bahora mu byaha bitwaje ngo bazatura, ngo Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi. Ninde wagushutse ko Imana iri ku ntebe y'imbabazi? Yayicayeho uri kureba? Ibyo bituma ugotomera ibyaha nk'unywa amazi, ngo Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi koko. Bene Data, amahirwe aza rimwe. Agakiza akabantu bavuga, jya uzirikana ko kameze nk'iki. Sindabona abahanga basudira amagi. Nawe rero hari icyagucika ntikizagaruke. Twikomereze. Isi icitse intege, ibaye umuhonge, abanyakiro b'isi barashobewe, ngo isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Cya mbere, bishe amategeko. Hari amategeko yishwe, bene Data, hari amategeko. None niba umuntu bamuhereza inshingano z'ubupasiteri Imana itarigeze imwimika, akajyaho ngo agiye kuyobora umukumbi, umuntu agashinga idini hariya uko yiboneye, akiha gushyiraho amabwiriza adahuje n'ijambo ry'Imana, aho si ukwica amategeko? Niba umuntu yiha gusezeranya umugore utandukanye n'umugabo, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo Imana yifatanyirije muntu ntakagitandukanye, wowe ukabirengaho, kandi witwa ngo uri umupasiteri, ngo uri umushumba, ugasezeranya umuntu wigeze urugo, nturi kwica amategeko, ugahindura ibyategetswe? Hari ibintu byategetswe, bene Data, ntabwo ari ugupfa kwinjira mu bintu by'Imana gutyo gusa. Twikomereze. Bishe amategeko, bahindura. Niba twari tugeze ku rwego bavuga ngo bantu basezeranya abahuje ibitsina, ubutinganyi, kandi kera bitarabagaho, uko si uguhindura ibyategetswe? Si ugukora mu jisho ry'Imana? Niba umukobwa ari kwiyemeza kuba indaya, akagera aho asambana n'imbwa cyangwa umugore, uwo si ahinduye ibyategetswe? Bene Data, isi ihumanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko. Biteye isoni n'agahinda kuba abarokore mbere twarabizerwa, abakirisito, umuntu bakamushyira kuri caisse ya banki, bavuga ati ubwo ari umurokore ntashobora kurya n'igiceri cy'atanu. Ariko iyi minsi ya none ntiyagikora ijambo ngo ni uko yabatijwe, ni umukirisitu, nashaka yabatijwe kwa padiri. Ubu ntawe ukugirira icyizere, keretse abantu bakuzi bavuga ati dusanzwe tuzi ko ari inyangamugayo. Ariko ubu nta cyizere kikibaho ku cyitwa umuntu. Isi icitse intege, ibaye umuhongi, abanyakiro b'isi barashobewe, birabacanze. Simanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko, bagahindura ibyategetswe. Nicyo gitumye umuvumo utsembye isi. Marayika w'Imana aratambutse, arazengurutse. Bene Data, umuvumyi utsemba isi. Ndi kuri aka kantu k'umuvumo utsemba isi. Imana imaze iminsi imganirije. Narasenze mu cyumweru cyashize, sinagize ikintu ushyira kuri YouTube. Imana ubwayo yanyibwiriye ko natwe hano iwacu i Rwanda ije kudusura. Yampaye ijambo ryo muri Zaburi ya 50, umurongo wa 3, havuga ngo Imana yacu izaza ye guceceka. Zaburi ya 50, kandi isome mutagira ngo wenda mbabwira ibyanditswe. Imana impereza ubutumwa bujyanye na Bibiliya, ntabwo ijya impereza ubutumwa butari muri Bibiliya. Imana yacu izaza ye guceceka, ntabwo izakomeza icecetse, iraje. Yarambwiye ngo abantu bagiye bakora ibiganiro ku maradiyo, Uwiteka yarabyumvise, bibaza ngo mbese Imana iriho? Imana irambwiye ngo haba abakirisitu n'abapagani murayibonye, iraje. Izaburi ya 50, umurongo wa 3, baravuga ngo Imana yacu izaza yo guceceka, imbere yayo umuriro uzakongora, umuyaga w'ishuheri uzayigota. Amena. Yemwe bantu b'Imana, by'umwihariko ngabwira abakirisito turi kumwe muri iki gihugu, Uwiteka araje, muramubonye. Abatamuzi muhumure, Imana irabiyeretse. Ngababwira ngo Imana murayibonye, ije ikenyeye umuriro, yiteye umuyaga, mwitegure kwakira umushyitsi muhire. Ndetse ikambwira ngo isi akaga karaje, isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Bene Data, irambwira ngo hagiye gutera inzara, inzara ikomeye itarigeze iboneka mu Rwanda. Irambwira ngo iyi nzara, ngo umuntu azajya yayura, kongera guhuza inzasaya ntibikunde, arinde apfa ashize mu mwuka. Muraho, muraho yemwe, muraho yemwe abajyama n'abaniga. Abirirwa baterura ibyuma ngo muri gushaka ibizigira, ngaho nimwongere mubiterure, Imana iraje. Aho gushaka ubwami bw'Imana, yemwe abakina n'ibyaha by'ubusambanyi, abagore n'abakobwa mutanga za avance, abubakiye ingo ku byaha by'ubusambanyi, Imana iraje, iciye mu ngo zanyu, ije kureba ko ibyo bari kurega Isodomo n'i Gomora ari ukuri. Ngaho ibi bya massage, abakirisitu bari basigaye bajyayo bakagukandagura hose ngo urananiwe, n'amatwi hose bagakanda, n'amabere hararararara, wambaye ubusa, abagabo bagukandakanda. Ariko umurengwa ni mubi. Ye baba uri bishop, ngo ugiye muri massage, bakandagura ntibagire n'aho basiga, n'amabuno bagakanda. Yewe, Imana yacu izaza ye guceceka. Ngaho abapasitori, abashumba bari kwidumbagura mu bizinga ngo ni piscine. Koko jya mu mazi n'agakabutura, uri umubyeyi, ngo maillot de bain, ukajya hariya hantu n'indaya n'abajyama bose muri kumwe, uri umukozi w'Imana, ngo ugiye kwidumbagura, ngo ugiye ku Gisenyi. Umugore akarara ataryamye, akabuza umugabo amahoro, ngo agiye ku mucanga wo ku Gisenyi. Ariko mbagira inama, bene data, kugira ngo umucanga wa Gisenyi ukubuze ijuru koko, ufashe imodoka cyangwa se ugafata udufuko tungahe tw'umucanga, ukatumena mu mbuga y'iwawe, ijoro ryajya rigera ukajya kwivurugutamo, utiriwe ujya hariya hantu, ntibyaguha amahoro? Si umucanga uri gushaka? Umucanga urinda wagusenyera, wa mugore we? Mwa bagabo mwe, muri aho neza? Imana yacu izaza ye guceceka, ije ikenyeye umuriro, yiteye umuyaga. Mwitegure guhoberana n'umushyitsi. Buri wese arayibonye ku giti cye. Uba uri umukirisitu, uba uri umupagani, yaba abamanyura amazi, muhumure, murayibonye, no mu kabari irahageze. Yemwe we, harimo abanjakariye ngo nageze boîte Cadillac, noneho n'utubari twose Imana iradusuye. Imana irahageze, ije kureba ko ibyo barega Isodomo n'i Gomora. Insengero zirakinzwe, ntabwo zirakinguka, kuko yambwiye ko umunsi zafungutse ngo n'abana bari mu nda bazabimenya ko Imana yakinguye isengero. Twikomereze. Ubwo Imana yansuraga, yarambwiye ku byerekeranye n'aya maturo abantu muri gutura, ko ntaho biri kwandikwa. Icya 10 ngo ntaho cyandikwa n'amaturo. Wenda noneho nimushake mundangize rwose, muntere amabuye, nitabye Imana, byararangiye. Nitwa Riziki Chantal. Yambwiye ngo umunsi wo gutura igihe ni Kigali, izabibabwira, Uwiteka azabibamenyesha. Iki si igihe cyo gutura, ngo nimufashe abakene, amaturo yanyu nimuyashyire abakene, nimufashe abababaye, nimufashe abari mu kaga, ngo nimwishakire imirimo igiye kubarengera imbere, ikabatambutsa kuri Yorodani. Ngo imirimo igiye kubavugira, ahubwo gusenga bigiye kubananira, gusenga ntimubishobore kubera agakonje disi, grandes vacances mugiye kwinjiramo. Ni uko Imana yabimbwiye. Isi icitse intege, ibaye umuhonga, abanyacyuro b'isi barashobewe. Isi ihumanijwe n'abaturage bayo, ko bishe amategeko, bagahindura ibyategetswe. Bishe amategeko, abapasiteri bata inshingano zo kuyobora umukumbi, kuzana abantu kuri Kirisito. Bishe amategeko, abashumba bishe amategeko, baragira amafaranga yo kuragira intama z'Uwiteka. Bashumba, abapasiteri, Imana ije kubaranwa namwe, ije kubaranwa. Ese murayimurikira umukumbi mwaragijwe? Murayimurikira amafaranga mwaturishije? Mugiye kumurikira Imana iki? Byararangiye, nitabye Imana. Nitwa Riziki Chantal, nta bwoba, muri aho. Yemwe, byararangiye, ntawe ndi gusaba umunyu, byararangiye rwose, ubifata uko ubyumva. Nuko ngo bahindura ibyategetswe. Niba inyigisho zose, ibibwiriza, ibiterane byose ari amafaranga, ko ni uguhindura ibyategetswe. Yesu yaravuze ngo mugende mu mahanga yose, muhindure abantu kuba abigishwa banjye, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Ni Yesu Kirisito wabivuze, umwana w'Imana. Ntabwo yavuze ngo mugende mujye gusaba amafaranga. Bene data, nshuti z'umusaraba, amafaranga abonetse ni byiza, atabonetse kandi dukomeje inzira ijya mu ijuru. Mwumvishe Petero asaba icya 10 kangahe? Wabanye na Yesu, Yohani wabatijwe, wahamagaraga abantu, ijwi ry'urangurura mu butayu, yasabye icya 10 kangahe? Eliya yasabye amafaranga kangahe? Bene data, nshuti z'umusaraba, amafaranga nayavugaho wenda ndabizi ko birakaza benshi. Ariko nimushake murakare, nta kibazo. Mwibuke ko amafaranga ariyo yatumye Yuda abura ubwami bw'Imana, Yuda abura ubugingo mu ntumwa za Kirisito hejuru y'ayo mafaranga. Mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose muzabyongererwa. Nuko ahangaha aravuga ngo abanyakiro b'isi barashobewe, isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe. Ngo nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayibamo, umuvumo utsembye isi n'abayibamo, abaturage b'isi bagatsindwa n'urubanza. Abenshi nta jambo mufite ryo kwireguza. Mwibuke ibyaha bamwe mwakoze muri abaririmbyi, inzangano ni zose n'ubusambanyi mu badiyakoni. Mubyibuke, amarozi mu itorero. Niyo mpamvu urubanza rutinza abantu. Mwibuke abanyabugugu mutigeze mufasha, abababaye, imfubyi mukazirengagiza, abana bakangara. Yemwe we, abantu batsinzwe n'urubanza, mutsinzwe n'urubanza. Mwibuke abishe amakwe y'abandi. Ni ukuri, ni ukuri, mutsinzwe n'urubanza. Nicyo gitumye bamwe batwikwa hagasigara bake. Niba ari ikintu mwibuke mu Itangiriro igice cya 6, umurongo wa 6, ngo ni uko Uwiteka yicuza icyatumye arema abantu. Bene Data, turi mu gihe Imana iri kureba icyitwa umwana w'umuntu, yareba abana b'abasore abenshi bigize abajyama, nuko kandi ari abakirisito, usanga yateretse ubwanwa ngo aruhaya gutyo, ngaho rambarira pantaro ihepfo y'ikibuno, ngo amapoketi, abandi ni mu macupa. Yemwe we, nuko nicyo gitumye bamwe batwika. Abakobwa turi kwambara ubusa, benshi turi kwiyandarika. Nicyo gitumye bamwe batwikwa hagasigara bake. Ngaho abarokore benshi bari kudefiriza. Reka data, ngo bazongera bakizwe. Yewe, uzi igihe umaze? Bamwe bari kunywa za Primus, bamwe bari kunywa, yewe we, amakanyanga, inzoga zikomeye, ngo bazongera bihane. Ndababwiza ukuri, uzi igihe umaze, ariko ntuzi iminsi usigaje ku isi. Icyakubera cyiza, waba uri muri Amerika ukaba waragezeyo ukihindura ukundi kuntu, ugashyiraho amadreads ngo uri rastaman. Ye baba we, uri umuntu w'umugabo ukageraho ugata umugore wawe n'abana ukabihakana, ngo urabizi ko Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi. Wageze iyo ngiyo mu Burayi wigira ukundi kuntu. Bene Data, isi icitse intege, yishe amategeko abenshi. Reka data, Imana mwayikuye mu rusengero. Isengero ngiyo ngiyo zo mu mahanga i Burayi zabaye iz'abakanishi, ziri gukorerwamo ibintu bidasanzwe, zarakinzwe, hari gukorerwamo ibigirwamana za Buda hariya za Amerika, ibindi hose, na hano muri Afurika. Ngaho bamwe bari kuramya, bari kwinjira muri Illuminati, abakozi ba Satani, ibigirwamana byose. Nk'aka kantu bari kuvuga ngo microchip bagiye gushyira mu bantu ngo akababera urukingo. Ndabarahiye Uwiteka, mugiye kubona ukuntu abantu bapfa kandi byitwa ngo barakingiwe. Dore intumbi nyinshi ku misozi, dore intumbi nyinshi. Uwiteka niko ari kumbwira. Ni ukuri, Imana ya Isiraheli iri kumbwira ngo intumbi nyinshi. Bantu muri kuvuga, naho bashyiramo icyo kimenyetso, ntikarababuza ibyorezo, ntikarababuza inkota y'Uwiteka, umurimbuzi aranga banyuremo. Ni uko Umwami wanjye ari kumbwira ngo mbabwire ngo nicyo gitumye bamwe batwikwa hagasigara bake. Shaka ubwami bw'Imana bigishoboka, mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, ni mu mwambaza akiri bugufi. Ngabwira abantu bose basengaga babitaye, iyi saha basinziriye, ngo ni ukuri urubanza ko rukujeho, urabigenza ute? Batsinzwe n'urubanza, niko ijambo ryavuze. Wa mugore we usuzugura umugabo uko wiboneye, yewe, izirikana ko uzabazwa ubugingo bwe. Udakora inshingano zigusabwa mu rugo, ahubwo ukaba nk'isi, ukaba wo gusahura urugo, uteganyiriza ngo ejo hazaza ushobora no gushaka abandi bagabo, uje kubazwa ubugingo bw'uwo mugabo. Yemwe abari gucana inyuma, Imana inyuze mu ngo zanyu kandi marikacanye inkota. Abagabo bari guca inyuma y'abagore, abagore mugaca inyuma, yemwe bakobwa mwabaye ibirara muri kugusha abasore, mwabamarishije inkota y'ubusambanyi, mubabeshya ngo muje kubasura kandi mwitwa ngo mwamenye Yesu Kirisito. Abo bose uburakari bugurumana bw'Uwiteka burabamanukiye. Ni ukuri, ndabwira n'abantu basambanya abana bato kimwe n'abasambanya amatungo. Umuntu agasanga yahangaye inka, ihene, inkoko. Narabibabwiye ko Imana yabintumye ikibungo, mu iteraniro hakabonekamo abantu barindwi. Imana yabimbwiriye mu nzozi, mbona abagabo babiri n'abasore babiri. Bamwe babwira ati: "Imana imbabarire, nasambanye n'inkoko." Ntibiteye isoni? Umuntu w'umusore ubenguka inkoko, nikiba cyagushituye inzara, umunwa, burya ujya kubenguka inkoko ari iki cyaguhagurukije koko, uretse shitani y'umukara? Isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Reka dusenge, bene data, nshuti z'umusaraba. Umuntu wese wari uzi ko yasengaga akaba yarabiretse, ukaba utunzwe no kwirirwa uhamagara abakozi b'Imana ngo nibagusengere, menya yuko watangiye kuva mu byizego, ugeze kure. Tangira wige guhura n'Imana, kuko umwenda warahera watabutsemo kabiri, ngo buri wese yigerereyo. Mwige kwambara imbaraga, musenge, kuko iminsi atari myiza. Buri wese yigerereyo. Murakoze, reka dusenge. Urera kandi urakiranuka, uri Imana nyamana itagira ikizinga n'umunganyari, uri Imana ihindirwa umushyitsi. Uraramywa uko bukeye n'uko bwije hano kuri iyi si, uretse ko mu ijuru nta kwira kubayo, hahora umucyo, hahora hakeye, kuko hamurikiwe n'umucyo w'Uwera. Ndagucira bugufi, Mwami w'abami, ndakwinginze ngo ukize ubugingo bwa benshi burimbutse, burimbukiye mu isi y'ibyaha, burimbukiye mu mwijima, burimbukiye mu kaga n'amakuba. Uwiteka we, ndakwinginze ngo utabare abantu benshi barimbutse, ugire icyo ukora, kuko uri Imana ishobora byose. Urakoze Nyakubahwa, urakoze Gitare cyanjye, ko hari icyo ugiye gukora ku bantu benshi bari barimbutse. Iri jambo hari abo rigiye gutabara. Urakoze. Abarwayi ubakize, cyane cyane ukize imitima, ariko n'inyuma ku mubiri abababaye ubakize, kuko uri Imana ibishoboye. Kubw'umutima w'imbabazi urengera abanyamubabaro, abagiye kubyara ubatabare, no mu nzu z'imbohe, Mwami Imana, bubaha izina ryawe, ugira icyo ukora. Bemeye kwihana, ugira icyo ukora kuri bo. Mwami, ingo ziri gusenyuka, ugira icyo ukora. Ndagushimiye ko utabaye abantu benshi, Mwami Imana, kubwira ijwi ry'urangurura mu butayu, Uwiteka, ko ari cyo ugiye gukora. Ndagushimiye ko ubyumvishije. Mbisabye Data wera wo mu ijuru, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen.